Mwikanyi uraho urakomeye. Hari akantu nari ngiye kukubwira audio ndangije, numva akantu ku muturanyi wanjye gatumye nimita nseka, ngo ntago birarangira, ntago birarangira. Urangije uravuga ngo ntago birarangira, niwe wabitangiye. Sha gahise gatuma nseka pe, reka gahise gatwarwa n'ibyo nari ndi mu gutekereza. Kuki birangira ubundi? Njye nawe nitwo tubirangiza se? Kuki tubirangiza se? Ahubwo njye nawe hari aho tubigeza, noneho bikazarangizwa na wa wundi wabizanye. Uzi impamvu nkubwiye aya magambo mukanye? Ndagira ngo nyawe duhumure ba bandi bitwaza bya bindi byaje kuboroka ubwonko bwabo. Buriya ruzi ibintu bita iyobokamana, ibintu bita iyobokamana n'iyozabwonko. Nsubiremo, ibintu bita iyobokamana n'iyozabwonko. Kuko abakristo barabarumutse ari abantu bavuga ngo ni aba kristo koko, bakabaye kuba bafite inzira imwe. Inzira nibyo bita idini, bagakwiye kuba bafite inzira imwe. N'abayisilamu bo baramutse bemera yuko Muhamadi ari we ubayobora, ntabwo bakabaye kuba bafite ubushiya, ubusuni n'ibindi nk'ibyo ngibyo utamenya biba mu bayisilamu. Bagakwiye kuba bafite inzira imwe nabo. Kuki bibananira se? Ni uko si ibyo bitabo ntacyo byababwiye, ahubwo ni uko bayoboka amarangamutima, batayoboka Imana nyamana. Imana nyamana rero ni umwuka, ishobora gukorera muri mukanyiko, ishobora gukorera muri haminsi, ishobora no gukorera muri wa wundi usuzuguritse, wa wundi utanazwi. Kubera yuko niyo ugiye kwitegereza amateka ya Muhamadi ikangumze nkunyaguye, ndayakubwira kuko yo ndayasobanukiwe cyane. Yavutse asanga satari, nyina umubyara nta gihe yamureze kinini. Niyo mpamvu nkubwira ngo uzajye kugisoma. Uwo yamusigiye nawe nta gihe yamureze kinini, uzajye kuyasoma. N'uwo yamusigiye nawe nta gihe yamureze kinini. Yasidutse arimo kurererwa mu cyara, harimo kujya kuragira ihene, kubera yuko yagiye kurerwa n'umwana cyangwa se n'umuntu udafite icyo afite, kubera ko azamutegeka kugira ngo aragire ihene cyangwa intama cyangwa se sinzi ibyo yaragiraga, n'akazi ke niyo zabinka. Yesu iyo umwitegereje usanga ajya kuvuka yaravukiye mu kiraro cy'inka, ngo ubanza yaramubyariye mu muvure. Ariko we, ariko abantu bigira ibitangaza, burya bigira ibitangaza, batazi ugira ibitangaza ko tuza aho ari naho yicaye. Kuki atagugira igitangaza mukanya? Kuki atagira igitangaza wa wundi wumva yuko ari muri we? Yesu yabwiye abantu ngo ndi muri Data namwe mube muri mwe, buri ngo uko ndi muri Data namwe abari ko muba muri we, kugira ngo wabishobora se. Ngo nimukundane nk'uko njyewe na Data, ngo nimube umwe nk'uko njyewe na Data turi umwe. Uwo ni Yesu. Usubireho ukuntu ari amagambo akomeye. Muhamadi uriya ureba abantu birirwa bakiniraho ururimi barukaraze, bambaye ibiremba, bambaye ibyo bita hijabu na nikabu. Hijabu ni rwa rundi bambara rurerure, nikabu ni kakandi bapfuka mu maso. Rimwe na rimwe hari abantu babareba ngo bambaye nabi. Uyu munsi reka ngo usetse, hari ahantu narindi kumwe n'umuvandimwe, Imana izamundindire, benda hari igihe azaba umutangabuhamya b'ibindi ngibi ndi mu kuvuga. Twagiye kubona, tubona umugore atuje imbere, yari yambaye ibikanzu birebire, niwe wajya gukunda uwo muvandimwe, niwe wajya gukunda avuga ngo ibi bintu bambara, ngo ibi bintu ngibi bintu yabigitaga ibintu simbizi. Twagiye kubona, tubona umugore araje atwicaye imbere yambaye ibyo bikanzu. Tugiye kubona, tubona kabuno papapapapapa na olayi nanjye kijunguje, njye nawe tukabonera icyarimwe. Icyantangaje ni uko ari wowe wa mbere mukubwira ngo dore ako kabuno, kandi nanjye nari nakabonye. Urabona ahantu akabuno gaceza, aka gaceza urimo kukareba kurusha ka kandi gaceza y'umugore yambaye ipantaro cyangwa yambaye akajipo kugira ngo bamubone. Twe twabonye ibitangaza n'impamo y'Imana, kandi nkubwira ni ukuri kw'Imana ishobora byose. Kandi niba Imana yabitweretse igira ngo itange isomo kuri njye cyangwa ku muvandimwe wanjye, bigaragare yuko ari isomo rizarangiza iyi si. Erega iyi si burya tuyikunda atari iyacu mukanya.
ni impamo. Nkwaye aya magambo atari uko ngira ngo ngiha minsi nyabika mu mutima wanjye, ahubwo nyaguhaye ari ukugira ngo abisomo kuri ba bandi bibwira yuko abatubwira ko kwambara ubusa ari byo bituma abantu baba beza, cyangwa kwambara ibirebera ari byo bituma abantu baba beza cyangwa bubaha Imana, ngo ni uko bashya oroze ibya bikanzu baba bibeyuye bimwe birebire birutwa na wundi wambaye ka kandi kamina ushobora kwirinda, ariko na wundi wa mini yabaye shitani kuri ba bandi badashaka kubona, arutwa na wundi wambaye ibirebire kubera kubaha Imana. Ikibazo ni kimwe, uzubaha Imana uzamubwirwa n'iki? Ikibazo ni uko batwigishije Imana bakanga kutubwira shitani aho ihagaze, kubera yuko niba Imana yararwanye na shitani mu kanyiko njye nawe tudahari, shitani ikagira igihe Imana niba yarayinaniye, niba yarayiganjije, kuko mu birwanye biragitsinda ikindi birangira ngo yihanuriye hano ku isi, kandi ariho igiye gushyira abantu yaremye ikunda. Umva, atari urugamba rukomeye irangije ngo iratubwira ngo nituze kurwana na shitani. Yakunaniye turwane nayo, ubuzima bwacu twazibona kuko mu kanya. Aha rero harimo igihurizo rikomeye. Niyo witegereje ukuntu bakubwira amateka ya Sawuli wiyise Paulo, ni Pahuro nka wundi dufite mu Rwanda, ngo waje gukiza Abatutsi nyamara ari wagize ibitambo kugira ngo agere ku butegetsi, usanga twirengagiza bya bindi batubwiye ko yaje yigisha Imana mu bundi buryo. Ku gihe cya Habyarimana abantu bakoraga ibyo bashaka, ariko nyine ni uko bamurangije se, buriya ugira ngo abamurangije batuma tumenya icyatumye bamurangiza n'abamurangije abo ari bo. Abazungu babifitemo uruhare ntabwo batuma tubibona, kubera ko turi Abanyarwanda, turi ibicucu, turi ibigoryi, turi abaswa. Nta nubwo twakwemera kwicara ngo tubiganireho ku bumuntu, ahubwo tubiganireho dushingiye kuri bya bindi baduteranyijemo cyangwa se ubwacu twikururira, ngo ni ukubera yuko umuhutu yavugije induru yatemye umuntu ntumubone ko yatemye umuntu, ngo kuko yiyise umututsi yaje aboha akando yakubita ifuni, ngo kuko wiyita umututsi ngo yaje ari umurokozi kuri wowe, nyamara bo yishe utashaka kubabona, nyamara hari inzira akarengane yishe uzi. Kankubwire muvukanye njye nawe tujya guhura bisubiremo na no hejuru nigeze kubivuga, ntabwo ari impanuka yabaye. Usubiriremo nshuti yanjye, njye nawe tujya guhura si impanuka yabaye. Burya hari igihe utuka abantu njye nkicara nkavuga ibi bitutsi by'uyu mudamu birimo iki, nkabisangamo isomo, nyamara abandi babonye ko watukanye. Reka nkubwire, tubyanga tubyemera njye nawe, hari umunsi wo kuva muri ubu buzima tuvugiramo. Niba ari njye uzagutanga, niba ari wowe uzantanga, uzasigara uvuga ibyiza wambonyeho, nanjye nzasigara mvuga ibyiza nakubonyeho. Kandi niba tuzaba duhari tukagira aho tuhurira kuvuga bya bindi, ibibi byanjye uzabyirengagize ko bizaba birebwa n'uwaturemye, nanjye nzirengagiza ibibi byawe ko watukanye cyangwa se. Ariko nicyo ngushinja kandi ntabwo urantuka, ariko ba bandi utuka burya hari igihe ndireba nkavuga ariko se nkahita nseka, ariko nkajya gukuramo isomo. Nanjye ku byo bamvugaho utanazi, buryo uzashaka imisomo rikomeye, buryo ugiye no muri bya bindi Sumani niyo nambaza yakoreye kwa mama, ukajya muri bya bindi Sumani niyo nambaza yakoreye kuri murumuna wanjye, hari isomo wakuramo. Uzi cya gihe badafata murumuna wanjye ngo bamufunge kubera jyewe, bamuziza ubusa, nyuma buri cyo bamushinja bamurekure, nyamara bamukubise impyiko bazimennye. Kasha izi nkotanyi bundi buriya karega nzibwire, naha umunyarwanda yaravuze ngo inzigo itinze ihora umwishywa. Nanjye ndi umwishywa w'abahemukiye atagombaga gupfa, kuko umukobwa wa Rwigara yakoresheje amagambo atari yo, aravuga ngo bari babuze abandi bica. Njye ntabwo mvuga ngo bari babuze abandi bica, ahubwo uwanjye bamuhoye iki? Buriya ni nacyo cyari gikenewe mu kanwa ka Diane, kubaza
FPR na Kagame ngo Rwigara mu muhoyi iki ko yabafashije point aigre. Ariko uvuga ngo hari abandi bagombaga gupfa, babandi bumva yuko bagomba kwisanisha muri bya bindi bisa n'iby'inkotanyi zazanye zibeshya yuko zaje kurengera ubwoko, nabo bazana muri ya shusho bati yavuze ko ari twebwe abahutu twagombaga gupfa. Nyamara ushobora gusanga atari byo. Ubushize narabivuze abantu bagira ngo ndi umusazi, ntabwo ndi umusazi. Kuki umuntu wafashe umuturanyi akamwica kubera ko ari umututsi atagomba gupfa? Icyo cyose amategeko amuhana. Ninde wamutumye? Uwamutumye akaba ari wupfa, wawundi agafungwa kubera ko yishe umuntu. Ninde wamutumye bikazamuka kugeza ku wabivuze? Ese ibintu tubishatse mu Rwanda twabibura? Njye ndi umwe mu bantu baburaniye aka Yesu yuko aka Yesu ntacyo yazize, yazize ubusa cyangwa se yazize kuba umunyabwoba. Abambere bamushyize mu modoka yadubure kabine, umwe amutunga imodoka imbundi iburyo n'ibumoso, bamwicazamo hagati. Niba baramugejeje aho rukunda kuvuga akaba ariwe wamurashe. Abahungu barukunda kuvuga ntibazicukurire urwobo kuko bazaba bahemutse, cyangwa barucukurira abana cyangwa abuzukuru babyaye. Nyamara rukunda kuvuga bari bamuvanye ku mugabo bita Saveri Nzayisenga. Bose bidibi niba baritwaga Abatutsi, niba ari ubwoko, niba ari ibyo babahimbye, njye simbizi. Basiga kwa Saveri Nzayisenga ntacyo babatwaye, rukunda kuvuga bamutwara wonyine, kandi niba barahigaga Abatutsi barashoboraga kubica bose. Iri jambo hari umugabo naribajije bamwita Damian Nkurikiyinka, kubera ibyo nari nabonye ku mukwe wari utunze umukobwa Oliva, bibereye kumuhima arimo gutelefona mu rugo rwa Damian, kuko Damian yari arimo kurengera Lazaro, kuko na Lazaro yari yamurengeye n'umuryango we. Ngiye kubibwira Damian asanga bifite icyo bivuze. Damian, Imana izakundindira, uzaba umusaza utanga ubuhamya mu byo ndi mu kuvuga. Lazaro, Imana izakundindire cyangwa shitani. Mwembi babiri batuye Imana na shitani, kuko tutazi ikirusha ikindi imbaraga, kuko twabibwiwe n'abazungu kandi bashaka kugira ngo batwereke ko ari bo baturusha ubwenge. Rero reka nkubwire mukanye, iyo witegereje iby'iwacu usanga nta kuri kurimo, uhereye mu muryango aho uvuka ukazamuka ukagera ku muryango mugari uhuza so na so wanyu na sogokuru wawe, sogokuru waho akomoka, kugeza ku cyaro usanga nta kuri kurimo. Icyo dukeneye ni kwa kuri gushobora kurokora wowe ubwawe n'abana bawe, cyangwa se abana bawe kubera ko ushaje, cyangwa se abana banjye kuko njyewe nshaje, bikazarokora ubuvivi n'ubuvivure bwabo tuzasiga. Ariko nituramuka tubyanze, tuzaba tudakorera Imana, ngo tuzaba dukorera Imana y'inyabinyoma. Yayindi batubwira ngo yaradupfiriye, yayindi batubwira yuko ngo uwaje avuga amagambo ari uvuka ku butaka butagatifu. Nyamara ubutaka butagatifu atari bwa bundi butagwaho imvura. Iwacu hagwa imvura yayindi idashobora gutwara itaka ryacu, ahubwo duha uburenganzira babandi bagakora ya mvura ishobora kurimba, bagakora imvura ishobora kurimbura iwacu. Nyamara atari cyo Imana yatuteguriye. Mukanye ndagukunda, kandi umunsi abantu batwumvishe bazatekereza kurusha gutekererezwa. Mwese ntawe nanga, uwo nanga Imana izabigarura iwanjye no mu muryango wanjye. Uwumva ko nta mwanga akaba nyanga cyangwa akaba ari ibindi arinkekaho cyangwa se akaba nkunda, Imana izamuhe bya bindi ajya nyifuriza cyangwa ibyo mwifuriza, aba ari byo bizasubira iwe no mu muryango we. Nanjye ibyo mwifuriza n'ibyo nyifuriza bizasubira iwanjye no mu muryango wanjye. Mukanye, ntabwo ngutegetse ngo iyo audio uzayishyira ku mbuga zawe, oya. Ariko niwumva hari icyo ushobora kubwira Abanyarwanda n'u Rwanda, akarere muri rusange mwumva zino ndimi, uzayikoreshe. Ibindi bizaza nshobora kubivuga cyangwa simbivuge, cyangwa bikavuga wowe cyangwa ntubivuge, cyangwa bikavuga uwo nzabyara cyangwa se umwuzukuru cyangwa ubuvivi, bitewe na wateguye n'abo nateguye, cyangwa se bitewe na wa wundi watwumvirije ko n'abavuga Yesu ntibamubonye, n'abavuga Muhammad ntibamubonye.